hari ibyo urabona haracukunyutse habaye icyobo kubera izira modoka n'umuhanda watangiye gukorwa mu myaka itatu ishize uva ku ruganda rwenga inzoga rwa Bralirwa paka ku ruganda rwa gazi metane ubwo uyu muhanda wubakwaga ibimodoka byacukuraga itaka ibindi bikaryikorera bikaryana hitwa Busoro abaturage baturiye umuhanda w'igitaka wanyuzwaga miritaka baratabaza bavuga ko iyi modoka byangije umuhanda wabo none ubukaba wiri gutengagurika nanone ngo byanagize ingaruka ku nyubako zabo hari ibyo urabona haracukunyutse habaye icyobo kubera izira modoka mwadukore ubuvugizi bakawukora vuba kubera ko bishobora kuzatuma hakorerwa impanuka ziteye ubwoba siko nyine harapfo ari kaburimbo abantu hepfo yabakoze hano hepfo bira bitaka bakora garafe mu mpande wo hepfo bakimenaga no haruguru kandi haruguru gato nyine gato cyane ebana byaraburimbaguye biraburimbagura nawe kubyirebera ku ntameze ku muturage zagize ngaruka se tubura dufite ubwoba kandi tuzahanuka zizahanuka kubera ko zaciye imihanda zigaragaza gicika ko yishakiye twe dufite ubwoba ko zizabanuka zikagwa mu muhanda neza mbese haracitse ku buryo yamfashe ingametero itanu buryo inzu nayo iri hafi kuzagenda ibibazo byasizwe n'ikorwa ry'uyu muhanda braseri gaze metane byanatumye hari ababyeyi batagisiga abana babo mu ngo ngo bajye mu kazi gushakisha hejuru y'impungenge bagira z'uko abana babo bashobora kuzagwa mu byobo bikikije ingo zabo byasizwe n'ibikorwa byo gutunganya uyu muhanda ni ikibazo tugira kuko iyo wamusize ukajya mu murima utekereza yuko umwana wawe utaramusanga amahoro kubera iki bitewe nuko uyu muhanda barawishe bawunyozamo reba igitaka bakimenaga hano haruguru rya iriya mu santere mu gahinga noneho bite nuko ziriya modoka zari zifite imbaraga nyinshi zatumye uyu muhanda zisigama manegeka cyane uratende burikana ukuvuga ngo nanjye ubwanjye reba aha hantu hagiye gutsuka bitewe n'amazi gahaca bitewe nuko gabuze inzira ubwayo gasandagurika mu muhanda reba na hano urebye gato yatwatsu umucungishije kubwira adahirima nase mwese murebe uko barabikoze bakaza bagacukura imodoka bikanyuramo bari gukora uraho hepfo barangiza bakawusiga gutya ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bwemeza ko iyubakwa ry'uyu muhanda ryangije byinshi ariko ko ntaho bihuriye n'ibyiza umuhanda uzageza ku baturage gusa Kambogo iri defense meya w'akarere ka Rubavu avuga ko iki kibazo kigiye gushakirwa umuti niyo gahunda icyambere cyo twashakaga n'umuhanda warabonetse ariko nabonetse nawe urumva wateje ibindi bibazo ibibazo byatewe n'ibyo byoroshye cyane kurusha icya bibazo byakemutse ntabwo rero byatugora ni ikibazo cyo gushyiramo imbuta no gufunga kugira ngo amabuye atakomeza kugwa mu muhanda ariko umuhanda ubwawo ufite akamaro ufite abaturage akamaro turawukoresha umunsi ku wundi so icyo kiroroshye rero kandi nicyo gikurikiyeho si rimwe si kabiri mu bitangazamakuru humvikana abaturage bangirizwa n'iyubakwa ry'ibikorwa remezo bagasigara mu cyeragati rimwe na rimwe banagerageza kwishyuza cyangwa kubaza indishyi z'ibyangijwe bakazihabwa bigoranye abandi ntibabone n'urupfusha ikintu kinagaragarira muri aka gace kuko hari umwe mu batuye hafi y'umuhanda braseri gazi metane bataka kuba barasizwe mu manegeka hari n'abandi bavuga ko basabye ingurane ku mitungo yabo yangijwe ariko na magingo ya imyaka irenze itatu nta gisubizo barahabwa Dantoni Gasigwa TV Teni mu karere ka Rubavu.